Muraho, murakaza neza kuri YouTube channel yacu. Twari tubagezaho uko bategura ibyo kunywa by'amoko atandukanye, amafunguro y'iwacu gakondo ndetse n'ay'abanyamahanga. Uza akarusho, ibyo tuzajya dutegura byose nta food yadukoresha, ni ku mbabura cyangwa kuri gaze, hamwe nanjye Claire Mbabazi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko bateka ibirayi. Ibirayi mumaze iminsi munsaba ni ibirayi birimo inyama ziseye ndetse n'imboga. Urabona birasa neza, biraryoshye. Turehere ku isosi y'umweru, turakoresha ibitunguru ndetse na poivron. Reka tubanze duteke isosi, dushyiremo ibiyiko 2 bya margarine. Ahangaha usanzwe ufite n'iyindi beurre iyo ari yo yose wabikoresha, ugashyiramo ibiyiko 2, ugashyiramo ibiyiko 2 by'ifarini, ukagaragura. Ahangaha ni byiza guhita ushyiramo umuriro muke, ugashyira ku muriro mukeya. Dufite n'ilitiro y'amata ku ruhande, niyo tugenda dukoresha kubera ko dukeneye ko isosi yacu iri buze kuza kuba nyinshi. Ugenda ushyiramo ukagaragura. Ahangaha uba wirinda ko iyi sosi yabiza kuza kuzamo ibipfundo, niyo mpamvu ushyiraho umuriro mukeya ukagaragura cyane, ntabwo mbese ntabwo uhumbya, uragaragura ugashyiramo imbaraga ugakomeza kugeza igihe ya mata yawe yose ari buze kuza gushira, ndetse ya sosi yawe ikaza kuza kumera neza. Urashyiramo Maggi 1 tuvange, dushyiremo ibitunguru tugaragura. Ahangaha ushobora no guhitamo no kudashyiramo ibindi birungo byinshi, ariko ngiye nkunda isosi irunze. Dushyiremo na poivron, ubundi kongeremo n'akayiko 1/4 cy'akayiko cya black pepper, tugaragure neza ko tuba twirinda ko isosi yaza kuza kuzamo udupfundo. Ahangaha isosi urayiteka kugeza igihe ibaye igikoma, kugeza igihe ibaye nk'igikoma gifashe. Reka rero turebe ibirayi byacu. Ibirayi twabihase, twabikase, tubikata muri ronde nk'uko ubibona. Dushyushya amazi, amazi arabira, dushyiramo akayiko kamwe k'amavuta, dusukamo bya birayi byacu byose, turangije dushyiramo n'akunyu, turabipfundikira iminota nk'itanu. Ntabwo ibirayi bihisha neza, urabireka bikaba kwa kundi uteka amasote. Dufashe isahani tugiye gutekeramo cyangwa se isafuriya tugiye gutekeramo, biterwa n'ibyo ufite, ugasigaho ya blue band hose. Noneho turabanza ya sosi y'umweru hasi ikwire mu ndiba hose, ugerageze ku buryo nta hantu hari busigare hatageze ya sosi y'umweru. Nurangiza ugende urambikaho bya birayi twabijije bitahiye neza. Numara kurangiza hose wongereho nanone, umakinge sure ko nta mwanya wagiye usigara hagati na hagati. Izi nyama rero ni inyama twatetse. Niba ushaka kureba uko zitekwa, hari link muri description box hasi, ushobora kuza kubona link y'ukuntu izi nyama nazitetse. Twongere dushyireho isosi y'umweru hose tuzengurukije. Umaze gushyira isosi y'umweru, ni byiza kongeraho iyindi layer y'ibirayi. N'inshuro twongeyeho ibirayi hose, turakwirakwiza hose. Twongeyeho nanone indi mboga. Imboga nazo nimushaka ko kureba uko naziteguye cyangwa mwifuza kumenya uko naba nateguye izi mboga, nazo mwabimbwira muri comment. Izi ni imboga za dodo zisanzwe, ushobora kuba wanakoresha na épinards niba uzifite. Nongeraho iyindi nshuro inyama, nzikwirakwiza hose ku buryo ngerageza kuba nta na hamwe hatageze inyama. Ahangaha inyama zari zitangiye kuba nkeya, bibaye byiza washyiraho hose ugasigiriza neza ku buryo inyama zikwirwa hose. Nongeraho ya sosi y'umweru hejuru. Indi nshuro imwe ibirayi bya nyuma. Urabona ko dushyizeho inshuro 3 ibirayi, biterwa n'uko ushaka. Ubaye ufite isafuriya ndende wakomeza ugashyiraho kugeza ku nshuro ushaka. Ndasigiriza hose neza isosi, nayinje nongeraho iyindi nshuro imwe bya birayi twatogosheje bidahiye neza, kuko ibihishije cyane nabwo bituma bitagenda neza, biba bigiye kongera kumara indi minota 40 yose bitetse. Twongeraho ya sosi y'umweru, dukwirakwiza hejuru hose. Dushobora gushyiraho isosi y'inyanya niba uyifite, cyangwa se ukongerwaho izindi viande hachée nkeya kugira ngo bize kongeraho akabara gasa neza hejuru mu gihe ubyaruye. Niturangiza dushyiraho fromage hejuru. Ni byiza gushyiraho fromage hose ku buryo biraza kuza gutuma bidashirira, ahubwo birashya na ya fromage yenge. Icyo twita ifuru yacu ni isafuriya twashyuhije mu gihe cy'iminota 15 ipfundikiye. Impamvu harimo aka kuma ni uko tuba dushaka ko isafuriya dutetsemo iticara mu mucanga wose, kuko umucanga uba ushyushye, kandi ni byiza ko uyu mucanga uba wawogeje, umucanga wawe usa neza. Duhita duterekamo rero bya birayi byacu, ubundi nitumara kubiterekamo dupfundikire mu gihe kingana n'iminota 20. Turateka ku muriro uringaniye, ntabwo ari akariro gakeya. Urabona ko byatangiye kubira. Bitangiye kubira rero, hashize iminota 20, nibwo nahise mpindura n'umupfundikizo, nshyiraho umupfundikizo. Nshobora kuba nashyiraho amakara hejuru, amakara menshi. Ushyiraho umupfundikizo w'amakara menshi hejuru, ndetse ukanashyiramo n'umuriro rwose uringaniye bisanze muri moyenne. Hashize indi minota 20 rero nshizeho ya makara hejuru, urabona ko ibyo kurya byahiye, ntabwo bikirimo ya mazi, ya sosi byari byabize, yakamye. Urabona tugiye kwarura, ubundi turyoherwe. Urabona ibirayi byacu byahiye, birasa neza, amaso araguhereza, birasa neza, biraryoshye. Icyo nakubwira nti ni muryoherwe. Tunabasaba no gukomeza kudushyigikira kugira ngo mukore subscribe ndetse munasharinge izi videwo, ubundi dukomeze tubahereze ibyiza, munakomantinga ibyo mwifuza ko twabakorera, turahari ku bwanyu.